Kakubite, ndiza sha. Usha guhaha. Inje guhaha, gusa nyine sha amakuru uragiye urahera, urahera cyangwa urakabuze. Mbana makuru masi fite. Ngo muti, amakuru ndayafite menshi ahubwo niyo gusa gusa. Umva ahubwo se wahashye vuba ukaza nka gukubita inkuru zazi ndizi shyushya ariko. Urumva ahubwo se kaku. Nta kantu kagasore mbone gahagaza ara munsi mu rugo. Agasore nica nakumbonye nsi nzina gashere kawe. Umva nise ko twimwe njye basore kano kanya. Eh? Ronje. Ese kaku. Ubwo ngubwo wagize ngo njye abasore nigeze mbajyamo. Wapi ntabwo nigeze mbajyamo ahubwo nuko nakoze buri kintu icyo ari cyo cyose gishoboka kugira ngo ndebe uburyo nagera kwa makuru kandi nyine ubwo byasabaga ko ngomba kubanza nkahaza abantu baho bo muri urwo rugo rwose nkabanza nkabimenyereza nyine ngo bamenya neza nadibure wanze gahari ufite amarira nga no kure nta kibazo na kimwe ufite mana we umva ukuze ubwenge we cyangwa ndagurumanye umva reka njye nibaye bavuna inzitu yawe ufite abafana umva ihute rwose Biriwe neza yego naho naho neza kuna kumenye se mwawe mwene jewe se uti ngo wowe andi se mwa ndabona aho ndi muntu uri nyuma wendi kubaza koko ariko kinyamu turacya igisigaye kimeze gute koko hi abana bubu papa ntabwo muzi nzima mama gusa kahoda ubwo nyine mu yandi magambo no kuvuga ngo umwana w'umugore gusa yewe kubanza nayo byeta arengeye kwa kanamugire yewe wayobye koko wayobye nyebo wayobye kuko hangaha naho ni nko kwa nyoko nyine nta mubyeyi w'umugabo uhaba kwa kanamugire se naho warujyanye iyo nanga oya iyi nanga ni yanjye numvise ngo bafite akarori arengeye kubasusurutsa wowe ngaho kiri gitanumva ariko ntuyitobera hangaha rwose umva ntuyitobera hangaha kuko gabaye n'ubwa mbere mbonye abana bangana nkawe umuntu yamenye gucuranga inanga ubundi byo mbiheruka kera ku bantu ba kera nyine barujindiri n'abandi nkabo eh aho nta gatebe ngo ucurangire ngiye mpaguruka ngaje kuba intebe gusa abantu bubo dore reba ngiriya hirya aho mugenzi wawe yari yicaye zana kare agatebe eh ndumva binteye amatsiko wowe ucuranga ikoramo ucurangira kandi karirimba oya kancurangire n'ukuri kancurangira ariko se reka nkwereke uresinze nge mbaze ibyo kukuzanira gakoma karahari ariko hari n'amata hari amata reka mpamagara umwana mukanya araje kuzanira ariko nta kibazo rwose nanjye nari mvuye mu rugo hari akwishyize imbere y'ishati cyangwa nanejeje gusa mm-hmm.
Wonye machangare waruvuza chuma waruvuza chuma rwase muzigura ngenza musabinka nza musabinka yimbe nana wa mama ye ye ha ye Rekagende dore inanga rwose yinyigeze imbere barumva ntayihaguruka Rekagire ngende yo ndasanga kirakiro kirangiye ngakama ikimasa rwose Ewe Imana yanjye umwana wa ni butaho uzaze wisanga uzageza ku nsoro rwose uranejeje ukuntu naye nageze ngo ntiwabishobora Yego rwose murakoze cyane Urakoze mama Urakoze ugende neza Uhaho uronke Yego murakoze Yego Mvire mvuze ko kugarukira mu rugo uze uturebe sibyo nta reberega buriya bise ne wambwiraga mbazaga reka reka uriya surono namukubaza hiki ewe shete ko ndabwira ngambwira rero Mr. Wang, this is good. Umva, uriya nyine. Niwe nakubwiraga. Umva, nyine nabaye nkimanuka nkiva mu rugo ngiye guhaha. Ngiye kubona mbona akantu kagasore kahagaze, karahagaze kameze gutse nkago gategereje Mesiya. Umva, yipanze nyine, yimesheshe neza yikweze, nyine nk'umuntu ushaka gutereta. Umva, uzi none ikintu namukoreye? Nagiye ndamwegera ndamureba, ndamureba koko. Ndamureba ndangije ikintu namukoreye mpita mucanya barongo umva ndangije ndigendera musigaho ngahahagaze urumva ariko ushaka ko umva ubu birancanze reba ko sohotse mu rugo ubu se nkungu bavuye mu rugo kugira ate koko umva reka ahubwo ngende ngende mbanze ndebe nibarize mama nshira amatsiko y'ikinyuza nadi nangi rwose ndikakuze naga kantu kana nokuri aka kanange kanerede kune umva Niga kura kaza mama gasore keza ari manye nawe. Umva shaka cyo kusore kankubwire. Nge sureba nimara kugeza igihe cyo guteretana. Umva ntabwo nshobora kuzihangika pe. Nzashaka wa mutipe w'umusore kigisore nyine kirekire kigera nka hariye. Urumva ku buryo nyina sajya mfata twafatana nka kaboko nyine tugendana nkaba mugera hese. Nkaha mu nkokora. Ako tutugufumuze kwiyemera koko mva mubwire. Simbyo. Yo tubireke mbwira mama wakimara kumva mu ngise papa yabifasha cyane byashyigira ati umvashanye n'urumva nawe yahise nyina avuga ngo ngo akakanya sabaye so ako nyine nawe urabyumva yishishisha okay bana disore rumva gusezere umva tuzongere tubonane gusa nyine sha ujuza mu rugo undi wisanzure dore ngo umaze kuba nk'umwana wawe nawe baba byishimiye so Bego mama rubanje kumpabura we ariko birangiye nanjye mwemeshe uyu mukobwa hunyiyemera nanjye nzamufatisha buhoro buhoro naje gucurangira mama Kunse mama karega ngo kavuye hano kari kaje kugira gato Eh uyo mama kari kayobye kari kayobye ngo kari kagiye gucuranga ahantu hari yango hari ikirori hanyuma kaza hano ariko nadi ndagakunze umva gacuranga inanga gacuranga inanga nka babantu bacu bakera bajyaga bacuranga inka zigatizazo umva ndakubwiye ngo ndagakunze ubyumve mama ngiye burera kare gahungu naye nzi ngo nitwa duhungu tuba tugenda twikurura mu ngo z'abantu wenda nta n'ikintu tuje gukora yo tubikurura yo gusa mama uyabambi n'ikindi gihe nikaza hano uzagakingurire kaze kwisanga maze umpamagare nadi uzampamagare maze kancurangire no ngiye nisubiriza ubwenge kugiye Ariko mama nawe igitangaza rwose nkunga ikintu se ndakubwiye ko munanga harimo umuti wasubiza ubwenge kugira maze nduva namugarura bikira ngo gucurangire mama nje reka nkubwire urabizi ko n'ubusanzwe rwose nikundira ibintu bya gakondo pe ariko rwose nje turaduhunga tuba tukibyiroka ntago ibyatwa nabyizera reka reka nje birantaho byankora mboneraga ari ubuntu bufite amaraso ashyushye nati uriya mwana uyu mwanyu uramubonye umubonamo amaraso ashyushye oya da nuko nyine mba mbona natazi Ngubona Nadia Nadia n'ikindi gihe mu buzima bwawe n'ikindi gihe kuzongera kumbwira ibyo bigambo nk'iby'abana batize ubuvanganzo ari bo bagoreka indi mukumirwa ngo natazi n'ikintu
natazi niki sikutagira n'isoni rero muri amakuta reka mubwize ukuri nta kibazo na kimwe na kimwe kiba kuri isi zaza yatugiraho nge nawe uko naramwigishije mubwira ko biriya bintu ntabikora ntanabitekereza urugero rwa hafi naguhereza rero ngo noruye urumuka ejo wundi igihe cyagiye mwadusanga ngira akakuze turi hariya nahita nkuhobera ugashaka nyina ashatse kubigira ibi ukabona nyina ashatse kubigira ibintu birebire nahita mukaruma nawe akahita akabimeka none se gihu waretse tukabishakira umwanya uhagije nkuko nabikubwiye wenda mu minsi nk'itatu cyangwa ine nabyo ntacyo byabitwaye ukisanzura ukamererwa neza ubwo se iyo minsi yose uri kuma nako nukunshyiraho ndabizi kuko umaze iminsi uri kubikora ugusuga uri kumva shama ku rwose sinzi ubu ngubu wabona tubipanze ejo ukabivamo undi subwo ngubwo ko biri kumbwira ngo nintegereze ubu kumva ari hehe batekereza ko Makuta yagiye na Gihozo adahari ibyo wowe bindekereye yewe nzabipanga neza ngewe nzabwira zaza ko ngiye gukorera mu ntara sibyo nkuko nsanzwe mbigenza noneho icyo gihe ninjye uzaba uzi uko nkora ibintu ndangize ngende nkodeshe hoteli hafi y'ishuri bigaho urumva icyo gihe nawe uzaba waratangiye kwiga nyine urumva noneho mu gitondo nujya ku ishuri ubyuke kare kare ubyuke rwose uze urumva mu gitondo banzoye wico n'uwo mwaka nyine urumva tugire nuko amasaha yiyegereje yo kwinjira mu ishuri bituguruka ugenda ujye mu ishuri wige utarwambaye we wige nurangize usohoke mbese agatima nta handi kari ariho kari ugaruke nanone twongere tugire koko urumva noneho muri uko kugira wowe bizageraho nyine iminsi ibiri itatu n'itanu kose urumva ko kutazaba umaze kuyihanga ndavuga ifiriti nyine mbega ukuntu nejeje umutima wanjye umva ntabwo nabikubwira mana we uzi gupanga ariko nuko nanone wize umva kora aha ahubwo ibyo ntabwo byoroshye mana ukamwereka akantu k'agakado ngo reka nta by'amakado amakado sana umva nkongorera akantu umva rero ikindi icyo nkwijeje pe gitumanye n'ugomba kugira umutima utuje muri icyo gihe ibyo byose bitaraba nzajya mba ndi kukwitaho nkwitaho nyine ngufata neza nyine nk'iby'abantu bakundanye nyine kugira ngo ukomeze ubeho neza ufite icyizere ko urahangayitse muri ino minsi rwose nanjye na sitasiyo nzabishyiraho rwose pe kaku ntumbwire ko wari uri hano kuva karinda kwinginze oya da nyine ngena aje igihe Makuta yemera kubwira ko aza kugenda ahantu akamara iminsi aguha agafiriti nyine apfa kugahaza ako se kaku uzi ko kumviriza abantu ibintu bitakureba nabyo ari icyaha gihanirwa n'amategeko ariya mategeko kereka nimba ari aya hoteli agenga ifiriti nayimbizi basi nyine nk'uko bisanzwe iyo nkuru nayo nemeye kubigura ariko mbabariye ukabyara ntibizarenge kino gipangu ntuzigere unabibwira azaza n'umunsi wa rimwe sibyo kaku yego nyine nguramo agatubutse bihita birangiriraho ngaho ejo nyine bazampa amafaranga yo kujya ku ishuri bazampa amafaranga yo gutangira kwitegura kujya ku ishuri sibyo basi nzaguhaho wowe ariko ushaka n'amafaranga wareka kuyampa ahubwo ukamfasha gushyigikira umwana akaza aha ngaho cyane cyane ko nasoze na bya bintu tubwira atarabikoze ngo nyine ntabwo nyine yanjyanye muri loji ariko nyine twaragiye tujya mu gahoteli ntabwo yigeze yishyura nyine nagiye kubona mbona abakozi b'iyo hoteli baraje batangira kumbaza ngo nese ngo ko amasaha twavuganye yarenze ngo murarara burya ngo ntabwo byabaye yaratubeshyaga agira ngo azabone uburyo azajya asa ahangaha yisanzuye ariko mana yanjye uzi ko abana b'ubu bose basigaye barabaye incakure nyine cyane cyane nk'aho nk'uburyo uri kwishinza ku muntu mukuru mutanga n'ushaka kwigirisha babuja ngira ngo urabona ko mba nzanguruka budege ariko nagukereje se icyo ni cyo rongi mfa nawe wasamye wabanje ugatuzi ukamenya n'icyo nkushakira yewe mabusha cyakoze wa mugani mbabarira pe erega waranganze buransigaye ngutinya nk'uko umuntu atinya leta buriya rwose cya gihe umfunga
waramfunze pe nari nageze hahandi ho kwiheba pe nari nzi ko byarangiye usiko nanasinziriye gatoya nafasha gatotsi nkarota wanyicayeho umwuka waheze neza neza akomereka nkubwire nje maze kurambirwa umunwa wawe maze kuhaga ndakwinjize gose ubikabanye bigamba ubwiyuje wasakuje agasuzi kose wakumvishije ubwo buza ari bande bemera twumvano hafi ariko wa mugani umva ubwe komisiyoni namu shaka n'umuzamenyira ziri yange nawe byo kwa nagufise byo shakaga yego rwose cyangwa sibanzubire kese yose banze ibimenyeho gato nawo mvuka ikintu baseba ego oya reka nago nchaka za kadaje zimenyera pe kandi nahabazi ko ntikoraho ariko barange komisiyoneri we aseka maze nkubaza ubundi ko mbona ubunga nkaroho mbi kundi tuye he uturi naha utureye ubundi buri gihe nkubona uzerera tu umuka mubi inaha reka ngiye nago naturi na ngiye nafasha amafaranga yange njya kugura ahantu hemewe mu miturire hagezweho hahandi hari kubakwa amazu mashyashya meza mbese ahandi hiterambere umuntu wari we wese areba akavuga ati dore ahantu yititegererezo umuhanda w'umukara urumva amaduka agezweho urumva amavuriro amashuri hafi aho amazi by'ubwo nabirenze n'amashanyarazi none ugakubitaho n'iki n'urusengero rwa karitsi ko yibagiye akabari se warakijijwe muhungu wanje ariko yakabari ariko nawe mabuja nawe ubugira ngo harunsetse turi hano hepfo twose tubura no tubari reka burya no muri botike umuntu arishinguza vambwire ko nshaka kubaza harya umugabo wa Madu zahanakorera uramuherutse cyangwa nicyagiye mu bukwe umugabo wa Madu rwose singiye kukubeshya sinamwibuka pe muheruka icyo gihe Jendu fate kama. No, jendu nechere madu. Urumba, umenyele ngu mga wako lichi awahe kukwana anje pesi. Hazi kabisa. Ibjubiru urushi chani. Akuna akabazo toto pe. No, nesa huu mgo. Uwane kawa musaza wajie kudusabira. Bula uko uri ya musaza. Tuwaturi kumge kenshi. Na wakundi chupa nganje kandi tuwaturi gusangira. Urumva rero ko byoroshye yahita ampa gahunda neza. Icyo nicyo nkwangira mu buzima bwanjye komisiyone. Nkubwo nkwa musaza ko kabaje muri duri yacu gute. Hakuskuri igicucu. Ubeje uzagira ngiyemeza. Madora ashaka kumenya umugabo wakorera ntana sigaye aba. Akabaze se ndabikubwiye. Ni kadonga arashaka kubimenya. Kandi uzanga. Oya rwose. Uzanga komisiyone uzanga je niyo mavuze. No kuri kw'Imana pe. Mbabara rwose pe. Nta makosa nzongera gukora. Ndabizi rwose ntakosa nzongera kugukorera. Mva. Genda ukorane gira ubushishozi. Akazi kose ugakora mu bwenge ku buryo madatazigera ntakamenye icyabaye. Nta kibazo rwose ndabikora pe. Sawa nizira kuzanzana amakuru atari ivumbi. Nuko. Makuta.